Biryogo ni imwe muri karitsiye zigize umujyi wa Kigali, ikaritsiye ikaba izwi cyane kubera amateka yayo. Biryogo ni imwe muri karitsiye zabanjirije izindi nyinshi kubona izuba mu mujyi wa Kigali. Ikaritsiye kandi ikabezwiho ubucuruzi bw'ibintu bihendutse muri rusange kandi bitakunze kuboneka ahandi mu makaritsiye y'umujyi wa Kigali. Muri make, ubuzima bwaho buroroshye kandi n'abafite ubushobozi buke ku mufuka usanga ibiciro byaho bitabahungabanya. Biryogo kandi ni karitsiye usanga ikorerwamo imirimo n'ubukorikori binyuranye udasanga henshi mu mujyi wa Kigali. Ntarindwa Ismail yavukiye mu Biryogo arubatse, afite abana batanu, akaba amaze imyaka isaga 28 ahakorera umwuga w'ubudozi bw'inkweto. Ahereye kuri uyu mwuga ngo akaba yarabashije kwiyubakira inzu iciriritse. Ismail yemeza ko Biryogo ya kera igenda ihinduka ku buryo bugaragara. Yo na majambere ateye imbere rwose, ibyo gimeze neza. Majambere arimo kwiyongera, urabona ko akeye, ameze neza, ntabwo ameze nka mbere uko yari ameze. Mutamuriza Sada we akaba amaze imyaka igera kuri 5 akorera umurimo w'ubucuruzi bw'inyama mu Biryogo. Ubucuruzi bwe bukaba butuma abasha gutunga umuryango we, kandi akaba yemeza ko mu Biryogo ubuzima bworoshye ugereranyije n'ahandi mu mujyi wa Kigali. Bako amafaranga zifite urashora kandi ukarya. Haba abantu benshi bakora ibintu byinshi bitandukanye. Nuvuga ngo icyo ari cyo cyose wakora inanga kiragenda. Bitewe n'ihari sinzi niba ari uko tworoshye ubuzima. Ari uko twirira ibyo hari tubonye simbiza ariko muri make biragenda. Biryogo nubwo ari karitsiye iciriritse mu mujyi wa Kigali, ubu irangwa n'isuku. Yamazu yarasakaje ibice by'ingunguru, ubu byasimbujwe amabati, nayo abashaje ubu yasizwe irangi. Biryogo mbere nabonaga ari ahantu hari hari imihanda y'ibitaka n'amanyubako, amabati y'ingunguru ubu bimaze kwevurwa, bubatsemo inyubako ndende nka za etaje, imihanda y'amabuye, ndabyo ku muhanda, ubu yarahindutse cyane. Ku buryo mbona n'ubuzima bwahindutse, ubu n'abana bize za tekinike zirenzeho. Abari bakunze kandi kwakekera akageso ko gukorakora cyane cyane nk'ibyuma by'imodoka zihaparika, abaturage ba Biryogo bakaba babahumuriza ko utugezo nk'utwo tugenda ducika burundu. Kandi ko n'abaturage ba Biryogo bari kugenda bahindura imyumvire, aba baturage ngo bakaba bagendana n'icyerekezo cy'igihugu. Abaturage ba Biryogo rero ngo bakaba batazasigara inyuma mu cyerekezo cy'u Rwanda cyo mu mwaka w'2020. Nasanze ari abakanishi hano batandukanye bazi n'akazi. Me ikibazo dufite ni kimwe, nuko dukora akazi abandi bakatubwira ngo turabajura cyangwa iko, nago turabajura tube dukora akazi kandi tuzi n'akazi dukora. Icyo mwadufashaho n'abavandimwe n'abantu bakuru bacu mutuyobora, mwadushira association nziza, mukaduha n'inama nziza, mugashakira n'ahantu twajya tugakora imirimo nuko bisanzwe. Nuko mvuga ngo Biryogo nimbi, nago ari mbi, kuko mbere ibyo twabonaga mbere nago ruko tusige tubibona. Aba baturage ba Biryogo twaganiriye bakaba bemeza ko umusanzu wabo w'iterambere ry'igihugu batazawutezukaho, kandi batanga icyizere ko uko bukeye babyukana imyumvire mishya y'ingirakamaro ku cyerekezo cy'u Rwanda rwiyemeje.